Okay, twagarutse rero nyuma igice cya mbere aho twaganiriye kuri byinshi bitandukanye y'amakuru yo mu Rwanda ayo hanze ndetse n'ibyaranze uyu munsi w'amateka. Twabemereye rero ko tuza kuba turi kumwe n'uturutse muri Libu ikaze. Murakoze cyane. Atubwira amazina yawe n'ahantu uturutse. Nitwa Umulisa Kabagema Viviane. Yego. Nturutse mu bugenzacyaha. Yego. Rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Nkaba nkora mu ishami rishinzwe gukumira no kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu rugo ndetse n'ihohoterwa rikorerwa abana. Okay. Twajyaga twumva muri RIB bafitemo departement koko ireberera ibyo ngibyo, ariko twa tumaze iminsi tutaganira nabyo. Tutaganira namwe ku bijyanye n'icyo nibyo byaha bikorerwa mu ngo cyangwa se ihohoterwa rikorerwa abana, cyane ko no muri iyi minsi ngira ngo mufite akazi kenshi kubera ko abana benshi bari mu rugo kubera COVID-19. Yego, abana benshi ntabwo bari kwiga. Yego. Ubundi duhereye wenda nk'aho bitangirira, ubundi iho amoko y'ihohotera n'ayahe cyangwa se ubundi icyo mwita mwebwe ihohoterwa ni iki? Murakoze. Reka wenda duhere ku gisobanuro cy'icyo twita ihohoterwa. Ihohoterwa iyo turirebye mu itegeko ryo mu 2008 mu ngingo yaryo ya kabiri, batubwira ko ihohoterwa ni igikorwa icyo ari cyo cyose gikorewe umuntu, haba ku mubiri, ku mitekerereze, ku myanya ndangagitsina no ku mutungo, kubera ko ari uw'igitsina gore cyangwa ari uw'igitsina gabo, kikamuvutsa uburenganzira bwe kandi kikamugiraho ingaruka mbi. Iryo hohoterwa rishobora gukorerwa mu rugo cyangwa rigakorerwa hanze y'urugo. Okay. Yego. Okay. Niyo mpamvu rero iyo umuntu akorewe ikintu nk'icyo ari cyo cyose muri ibyo ngibyo tubwiye ku mubiri, mu mitekerereze, ibyo ngibyo biba ari ihohoterwa aba akorewe, rishobora kuko ryabera mu rugo cyangwa se rikabera no hanze n'ibikoko. Ubundi rero nk'uko n'ubundi insanganyamatsiko yacu ibivuga, ni ihohoterwa, ni kurwanya ihohoterwa rikorerwa umwana. Ariko ni kenshi mu biganiro tugenda dukora kenshi ejo twa turimo turaganira n'abo muri mine ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, tubwira bati nabo bafitemo ikibazo cy'abana bakoreshwa imirimo ivunanye. Ubundi umwana ni muntu ki? Kuko nk'iyo ngiye imbere y'umubyeyi mba ndi umwana, ariko ahangaho umwana turi kuvuga uhohoterwa cyangwa se wahura n'icyo kibazo, ni gute wasobanura umwana? Murakoze. Igisobanuro cy'umwana nacyo tugisanga mu itegeko. Iyo turebye itegeko nimero 71 akarongo 2018 ryo kuwa 31 z'ukwa 8 2018 ryerekeye uburenganzira bw'umwana n'uburyo bwo kumurinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Muri iryo tegeko rero batubwira yuko ingingo yaryo ya gatatu batubwira ko umwana ni umuntu wese utaragera ku myaka 18 y'ubukure. Yego. Ngo mu tegeko umwana w'imyaka 17 gusubira hasi, uwo ni umwana itegeko rimubara nk'aho ari umwana. Ikimukorewe imyaka 18 gusubira hasi, ni ukuvuga ngo niyo waba haburaho umunsi umwe abataruzuza imyaka 18 mu mategeko abacyitwa abacyitwa umwana. Ni kuvuga ngo rero uwo nguwo niwe ukorerwa rya hohoterwa wavugaga, akaba yagera gute akaba yabiryozwa? Uwamukoreye icyo cyaha, uwamuhohoteye, uwo ari we wese itegeko riramuryoza. Noneho rero umwana ashobora guhohoterwa n'ababyeyi be, ashobora guhohoterwa n'abo mu muryango, twagiye tubona abana bahohoterwa n'abo mu muryango wabo, twagiye tubona abana nyine bahura n'ibibazo bigiye bikomeye ariko nanone biturutse mu muryango wabo. Ese itegeko n'ubundi iyo rihana umuntu ntabwo rireba ngo tiwe uyu ni umuryango we, riroroshya cyangwa se ni umuntu wese bafata kimwe? Yego, itegeko umuntu wese wahohoteye umwana itegeko riramuhana ribafata kimwe. Kuko wenda waruvuze yuko waruvuze ati hari nk'umuntu wo mu muryango, dufate nk'urugero nk'aba bantu bakunze kuba mu miryango, abantu mbese bene wacu baba mu miryango, ba nyirarume w'abana, ba se wabo b'abana, babyara b'abana, ashobora kugira gutya agahohotera umwana. Iyo yahohoteye umwana nawe itegeko riramureba, arabihanirwa. Ndetse n'iyo navuga isesengura rigenda riba, abo nabo baza mu mubare w'abantu usanga bahohotera abana.
twavuze ko iryo hoterwa rishobora kubera mu rugo rishobora kubera hanze y'urugo muri aba bahohotera abana mu rugo yemwe ndetse ari n'ababyeyi bahohotera abana yego kuko wenda nuko tutatwareba ubwoko bw'ihohoterwa ngo tubujyemo tubunonosore turebe yego nabyo buriya turabivuga kugira ngo abatwumva babashe gusobanukirwa neza ariko mu mahohoterwa abera mu rugo urumva rishobora gukorwa n'abantu baba mu rugo rishobora gukorwa n'ababyeyi rishobora ndetse gukorwa n'abavandimwe iyo tugiye hanze y'urugo ihohoterwa rikorerwa abana rishobora gukorerwaho umwana hose agenda aho umwana wese yirirwa mu baturanyi mu nshuti ze hirya no hino abana nubwenda muri iki gihe cya covid kuko abana batari kujya kwiga ariko niyo biga ari iyo umwana ahohoterwa ku ishuri nubwo ngo ahantu hose hashoboka ahantu hose umuntu agenda abana batuma mu nzira ababyeyi batuma ugasanga umwana bamutumye kujya gutashya inkwi umwana se bamutumye kujya kuvoma umwana se bamutumye ku isoko ibyo byose ni ashobora guhurira n'ihohoterwa muri izo nzira zose agenda anyuramo ndetse wenda runabikomoje uti nk'abana bagenda bakajya gukora ya mirimo ivunanye na wa wundi wayimukoresheje buriya nawe aba yahohoteye umwana nawe ngira ngo kandi hari icyo itegeko rimureba rimubwira wari ubivuze rero uti mu moko y'ihohoterwa twaciyemo twihuta tuvuga tuti wenda irikorerwa ku mubiri mu bitekerezo cyangwa se guhuzwa ku ntekerezo none turashaka turebe ayo moko y'ihohoterwa ni ayahe muri detaye murakoze amoko y'ihohoterwa nibyo kugira ngo tugende tuyavuga dutange n'ingero wenda zimwe na zimwe kugira ngo abantu batwumva babashe kubisobanukirwa reka tugende tuyatandukanya habaho ihohoterwa rikorerwa ku gitsina iyo tuvuze ihohoterwa rikorerwa ku gitsina abatwumva bumvemo rya hohoterwa aho umwana yasambanyijwe aho umwana utaragera ku myaka 18 imyaka cyangwa ya myaka 21 iriya yemewe yo kugira ngo uwe muntu abe yashyingirwa buriya n'umwana nawe wabanye nk'umugore n'umugabo nuvuga ngo arabanza akabaho icyaha cyo gusambanya umwana nuvuga ngo umuntu mukuru wagiye agafata umwana utaragera imyaka y'ubukure akabana nawe nk'umugore n'umugabo ku myaka 19 20 wenda reka tubanze duhere hariya munsi y'imyaka 18 munsi y'imyaka 18 cya mbere cyo aba yamukoreye icyaha cyo gusambanya kandi yarangiza akanabana nawe nk'umugore n'umugabo icyo gihe nuvuga ngo cya gihano itegeko rigena ku muntu wahohoteye umwana muri ubwo buryo wasambanyije umwana agakubitiraho ndetse no kubana nawe nk'umugore n'umugabo igihano kiriyongera kuko yamuhohoteye atageze imyaka y'ubukure anamugira n'umugore nanone atageze ya myaka kuba yamugira umugore we noneho wenda iyo tugiye rekana aho tubisobanure iyo tugiye kuri wa mwana urengeje imyaka 18 nubwo atari muri cya cyiciro cy'abana atari mu cyiciro cy'abana abo itegeko ryita abana ariko arengeje imyaka 18 ariko ntaragira imyaka 21 itegeko ryacu ryo mu Rwanda ryemera kugira ngo abe yabana nk'umugore n'umugabo ubu nawe amategeko aramukurikirana yego noneho twari tukivuga amoko y'ihohoterwa ubwo twari iryo ni rishingiye ku gitsina hakaba rero n'ihohoterwa rikomeretsa umubiri ihohoterwa rikomeretsa umubiri rero tuzasangamo biriya byaha byo gukubita no gukomeretsa tuzasangamo ibyo byaha byo gukoresha abana imirimo ivunanye urumva umubiri w'umwana nturagira imbaraga zihagije ariko ugiye kumwikoreza imitwaro iremereye ugiye kumwikoreza ibisheke ugiye kumusomesha icyayi ugiye kumukoresha imirimo wenda ituma atabasha kuryama ngo asinzire ibyo byose ni ukuvuna umubiri w'umwana ni ukumukorera ihohoterwa rikorerwa ku mubiri w'umwana gukira aho ngaho gukoresha abana imirimo ivunanye iyo tuzamuye iki kintu cyo kuvuga ngo imirimo ivunanye ngo umwana bamukoresha imirimo ivunanye ababyeyi bararakara baravuga bati nimwe muremaza abana nimwe mutuma abana batamenya iyo mirimo ese umwana kuba yajya gucunga uwo muceri mu murima kuba yajya gutashya kuba yajya kwiga amaze kuva mu majerekani abiri y'amazi byo nibyo bituma umwana amenya imirimo cyangwa ababyeyi barabyitwaza bakaba bahohotera abana babo babakoresha imirimo ivunanye ariko avuga yuko ari ko umutozo turimo two mu rugo aho ngira ngo reka byumvikane neza kuvuga ngo imirimo ivunanye kuko twumve ko ari imirimo ivunnye umubiri w'umwana ni ukuvuga ngo twa turimo tworoheje twa turimo tutavunnye umwana twa turimo tugendanye n'imyaka y'umwana
umubyeyi rwose kuba yadukoresha umwana nta kintu bitwaye imirimo ivunanye ni yayindi koko ubona ko umwana ari kuyikora ariko itajyanye n'imyaka ye itajyanye n'intege nke n'integeze koko umwana afite intege nkeya ibyo twese turabizi iyo rero ni ya mirimo mu byukuri navuga ko ivunye umwana ntikwiriye ikigero cy'umwana ntikwiriye intege z'umwana niyo mpamvu ababyeyi babyumve neza ko imirimo iyo tuvuga imirimo ivunanye koko ni imirimo ivunanye ariko turimo tworoheje two mu rugo kuba rwose umwana yatozwe turimo tworoheje two mu rugo ni byiza umwana akwiye kubyumva ndetse n'abana batwumva bashobora kumva tubivuga gutyo bakagira ngo ntibakwiriye gufasha ababyeyi ntibakwiriye kugira icyo bakora oya abana bakwiriye gukora mu rugo bagafasha ababyeyi ariko ababyeyi nabo bakabagenera imirimo ijyanye n'intege zabo yego ibyo ngo icyo kirumvikanye mu yandi moko ihohoterwa nabonyemo ngo na physical violence cyangwa se ihohoterwa umutima cyangwa se imbamu physical violence ni ryahohoterwa rikorerwa umubiri naho psychological violence ni ihohoterwa rikorerwa ku mutima ubwo kugira ngo byumvikane naryo reka turisobanure ni ihohoterwa umwana akorerwa ariko ku buryo wowe uri hariya cyangwa n'undi wese wamubona adashobora gupfa kumenya ko umwana yahohotewe ni ukuvuga ngo ni ihohoterwa rikorerwa ku mutima kwa kundi umwana ahozwa ku nkeke agahora atukwa agahora cyane b'abana bo mu miryango wagarutseho yego niba ari umwana wa mwene wanyu ubi wanyu ugasanga niwe ukora bo agere gukora ya mirimo ivunanye ariko nabwirwe n'amagambo atari meza abwirwa amagambo atari meza ntahabwa agaciro mu muryango agahora apfobywa ugasanga ababyeyi cyangwa abana aba bana nabo barahora bamubwira bati nta kigenda cyawe uri igicucu mbese kwa guhora umutuka kwa guhora umubwira amagambo atamuha agaciro kwa kumwima ijambo mu rugo burya reka n'ababyeyi tubwira bajye bumva ko abana bagomba kugira ijambo mu rugo umwana rwose akumva ko yatanga igitekerezo mu rugo ati akabwira ababyeyi cyangwa abandi bose abandi bo yaba bana nabo kuko burya abana bose ntago babana n'ababyeyi hari abana baba bafite ababyeyi bitabye imana abana basanga barerwa n'abandi bantu babagize ababyeyi mu mategeko abana barerwa mu miryango itandukanye ariko ni ukuvuga ngo iyo tubwira abantu tuba tubwira ababyeyi babana n'uwo mwana cyangwa se abandi bantu babifashe mu nshingano kubana nawe baba bakwiriye rero kumuha agaciro bakumva ko igitekerezo cy'umwana mu rugo cyakwemerwa bakamugira inama neza bakamuganiriza mbese umwana ntahore yumva ko ari igicibwa mu muryango yego ngo iryo ngiryo ni psychological hari rero n'irindi hohoterwa abantu batajya babasha gusobanukirwa naryo rizamo kutumvikana kw'abantu iri hohoterwa ryanye rishingiye ku mitungo yego abantu benshi ngira ngo wenda niyo murimo murakora n'ubushakashatsi bwanyu mugiye no muri bantu bahabwa n'amadivorce n'iki aka kantu k'imitungo iyo kagezemo ibintu bihindura isura ubundi iyo tuvuze ihohoterwa rishingiye ku mutungo kandi ku bana ahanini ni rya hohoterwa usanga ari ihohoterwa mbere na mbere rirabanza rikaba hagati y'ababyeyi babo yego ababyeyi ntibumvikana ababyeyi bahora bapfa imitungo ababyeyi umwe arahembwa umushahara akawukoresha wenyine undi ntamenye uko bimeze umugabo cyangwa umugore umwe muri bo arahembwa ugasanga amafaranga yajyanye mu bindi abana mu rugo ntibabasha kugaburirwa uko bikwiriye ntibarihirwa mitiwere abana ntibarihirwa ishuri kugira ngo amafaranga y'ishuri y'abana azaboneke ni ikibazo gikomeye mu by'ukuri iri ni ihohoterwa ribanza rikaba mu babyeyi ariko ugasanga ryagize ingaruka ku bana ugasanga hari by'ibanze byo mu rugo hari by'ibanze umwana yagombye gukorerwa kugira ngo abashe kubaho kugira ngo abashe gukura neza aba umwana atabona ariko ugasanga ahanini biri guturuka kuri ya makimbirane ahora mu miryango biri guturuka kuri ya makimbirane nyine hagati y'umugore n'umugabo hagati y'abashakanye ayo makimbirane rero bahoramo ku kutumvikana ku muryango umwe yagurishije iki ngiki undi atabizi undi yafashe ikintu yagitanze mugenzi we ntabizi akenshi bigira ingaruka ku bana
ngo kuko umwana ahoterwa biturutse ku mutungo w'ababyeyi bi. Ababyeyi rero bakaba bagira ingaruka muri ibi ngibi. Ku murongo wa telefone rero abantu baraza kuza kutwandikira banaduhamagare ni 0786386503 uratwandikira cyangwa se uduhamagare nawe dusangire ijambo muri iki kiganiro. Aho turi kurebera hamwe rero ihohoterwa rikorerwa abana ariko none rikorewe mu ngo cyane. Uramaze kutubwira rero amo atusonye igisobanuro cy'umwana utubwira amoko y'ihohotera ndagira ngo mukanye turebere hamwe ikitegeko ribivugaho. Allo BTN. Oi, waramutse. Yego, urinde uherereye he? Okay, werero yagiye ni 0786386503 uraduhamagara cyangwa se utwohereze igitekerezo. Uti rero amoko y'ihohotera batubwiye n'uburyo umwana ahura n'ibibazo mu muryango ariko no ibyaha n'ingingo z'amategeko byo rirengera abana ribarengera mu buhe buryo. Murakoze cyane. Amategeko arahari, leta y'u Rwanda yashyizeho amategeko menshi arengera umwana mu buryo bwo kugira ngo abantu bayamenye, mu buryo bwo kugira ngo abantu bumve ko umuntu wese wahohoteye umwana amategeko abagomba kuyimuryoza. Iyo turebye rero itegeko ryo muri 2018 ni itegeko ryerekeye kurengera umwana. Iryo tegeko rero iyo turebye mu ngingo zaryo zimwe na zimwe hazamo ibyaha bitandukanye. Hari nk'icyaha cyo guha umwana inzoga cyangwa itabi. Iyo ni mu ngingo yaryo ya 27 badusobanurira ko umwana umuntu wese wahaye umwana inzoga cyangwa itabi arabiryozwa arabihanirwa. Hari icyaha kuvuga ahangaha ni wa mwana uri munsi y'imyaka 18 gusubiza hasi. Iyo turebye icyaha cyo guhoza ku nkeke mu ngingo ya 29 y'iryo tegeko ryo kurengera umwana. Iyo turebye itegeko ingingo ya 29 yo ingingo ya 30 yo kwanga gutanga umwana. Ingingo ya 31 ni ukwambura umwana ababyeyi be cyangwa abasanzwe abana nabo. Yego. Kwirengagiza inshingano z'umubyeyi cyangwa umwishingizi nta mpamvu mu ngingo ya 32 y'iryo tegeko. Yego. Kwereka umwana amashusho yerekeranye n'ishimisha mubiri bishingiye ku gitsina cyangwa kumwumvisha amajwi yaryo. Gufata amashusho cyangwa amajwi y'umwana byerekeranye n'ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Aha ni hahandi nyine abantu bafata umwana amajwi cyangwa amashusho bakayatangaza nko ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo abantu benshi ntabwo bakunze kubimenya. Gufata se ayo mashusho ukayamamaza nabyo ni ingingo ya 35 y'iryo tegeko ry'umwana irabihanira. Iyo turebye icyaha cyo guta cyangwa gutererana umwana ingingo ya 36 irabihanira. Icyaha cyo gushora umwana mu busabirizi ingingo ya 37 irabihanira. Ibyo byaha ahanini nibyo dusanga muri rategeko ryo kurengera umwana n'uburyo bwo kumurinda. Ariko nanone rirategeko nanone rya 2018 ni itegeko nanone dusangamo ibyaha bimwe na bimwe dushobora nanone umuntu wahohoteye umwana ashobora kuba yahanirwa. Umuntu wasambanyije umwana twigeze kugitangaho urugero kuri rya hohoterwa rikorerwa umwana ku gitsina. Umuntu wasambanyije umwana nawe itegeko rirabiteganya arabihanirwa. Umuntu muri iryo tegeko nanone dusangamo icyaha cyo gukubita no gukomeretsa umwana mu ngingo y'121 igika cya mbere. Umuntu wese nawe wakubise umwana arabihanirwa. Yego. Icyaha cyo kwihekura ni ukwica umwana wibyariye. Yego, kandi nabyo bijya bibaho. Nabyo bibaho cyane. Nabyo ni ibibazo duhura nabyo. Ingingo y'108 nayo muri rirategeko ry'ibihano muri rusange naryo usanga riteganya ibihano kuri icyo cyaha cyo kwihekura. Yego. Tukiri aha ngaha kuri bino bihano bihabwa wenda abantu baba bahohoteye abana babashoye mu busambanyi amashusho yabo n'iki, mu minsi yashize mpamya ko bitari byanashira twigeze tubona ikese nyinshi makuru twagiye dukora aha ngaha. Urabizi ko tuba twageze ahantu hose abana b'abakobwa barashukwa bakaba bagurishwa cyangwa se bakaba bafatwa ku ngufu, uwabikoze akaba yakurikiranwa ariko mu minsi mike akaba arasohotse. Muri kwa gusohoka kwe
arongera agateruriza wa mwana agire kuba yaramuteye nda yaratretene inzu muryango we yafungwa akongera akavamo iyagarutse bikaba noneho bibi kurushaho ese aho ngahitegeko ribi okay itegeko ndabyumva ri nifite uko ribivuga ariko akenshi ntago bikorwa kuko dufite kese nyinshi zigiye zitandukanye umwana yatewe inda umugabo wamuteye inda ni mukuru mukuru n'uwandi muri famiye bari baramubikiye nibanga arakurikiranwe birarangiye rero n'uwa mwana rongi yabaye victime ku nshuro ya kabiri kuko n'uwa bimukoreye bya bindi asohotse agarutse hanze akamutera ubwoba ese itegeko aho ngaho riteganya iki cyangwa se wa mwana mwebwe nk'abari mufite mu nshingano umuteganyiriza kimubana handi wa muntu ari wa muntu muramwimura mukamujyana handi cyangwa murakoze wenda byaterwa n'ukuntu aba uwo muntu aba yasohotse ese urukiko rwamugize umwere kubera ko icyo cyaha yaregwaga wenda atagihamijwe urukiko rutigeze rukimuhamya aho ngaho wenda tukira aho ngaho twareka dusobanure yuko iyo akenshi urukiko rwa wa muntu yarafunzwe nibyo arakurikiranwa ariko wenda igihe cy'urubanza uwa muntu aje kugirwa umwere kubera yuko wenda ibimenyetso byabuze byabuze mu rukiko aho ngaho rero twagira ngo wenda aha ngaho dushishikariza abantu banibaze batese kuki ibyo bimenyetso bibura akenshi bibura kubera yuko wa muntu wahohotewe wa muntu se wasambanyijwe wa muntu se wakorewe icyaha wa mwana wakorewe icyaha cyari cyo cyose cyo kijyanye nihohoterwa yego akenshi hari igihe usanga ibimenyetso koko biba byabuze kubera iki kubera yuko baba baratinze kuza gutanga amakuru kuko ibi byaha byihohoterwa cyane cyane reka dukomereze kuri icyo ngicyo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina akenshi n'ibyaha bisaba ngo niba umuntu yahohotewe ahite abivuga ahite atanga amakuru ubugenzacyaha butangire buhite bukurikirana ni nabwo ubugenzacyaha bubasha kubona ibimenyetso bigihari niba dufate nk'urugero rw'umwana wasambanyijwe yasambanyijwe umubyeyi we yabimenye niba yabimenye niyihutire kumugeza ku bugenzacyaha bumwegereye niyihutire se kumugeza kuri Isange One Stop Center Isange One Stop Center ni serivisi ikorera ku bitaro kugeza ubu mu Rwanda hose mu turere twose ibitaro byose by'uturere bufite iyo serivisi Isange One Stop Center iyo rero wa mwana wahohotewe ahagejejwe mu buryo bwihuse ibimenyetso birafatwa kuko ikintu cya mbere nabo muri Isange bakora ni uguhita bamushyikiriza muganga akamukuraho bya bimenyetso bizagaragaza yuko wa mwana koko yaje yahohotewe ibyo bimenyetso nibyo bizafasha bikagenda bikagera no mu rukiko ku buryo bizabasha gufasha kugira ngo wa muntu wamuhohoteye azakurikirana niyo mpamvu rero dukomeje gufata nk'urugero koko rw'umwana wasambanyijwe iwabo bakayumenya bitararenga amasaha 72 iyo ni iminsi itatu rwose ibyo bimenyetso bimukurwaho bikaba byagira icyo bitanga ni nayo mpamvu tunashishikariza abatwumva ko wa mwana uwo mwana dukomeza kuvuga wasambanyijwe ni byiza ko umubyeyi we akibibona yirinda no kumukarabya yirinda kumuhindurira imyenda mujyane umugeze ku bugenzacyaha ako kanya ubugenzacyaha umushyikirize Isange One Stop Center cyangwa se mushyikirize Isange One Stop Center ikwegereye ifite ibitaro hafi aho bakore ibigomba gukorwa ni kuvuga ngo rero ni bwa kwa kudasobanukirwa kimwe ikindi bigaterwa no kuba umuntu avuga ati ni mwene wacu bimwe twavuze ngo ni data wacu hari cyangwa se ni marume ugasanga guhita umushyira nanone hanze bigaragara nabi abantu bakunze gukomeza kubihishira koko bakabanza bakabiceceka bazabona bikomeye byatangiye se kugeraho wa mwana ingaruka wa mwana se yatwise ugasanga yarwaye izindi ndwara ugasanga nibwo baje kubivuga kandi akenshi ibimenyetso biba byasibanganye nanone tukiri aho ngaho hari aho mwari mwavuze ngo wa muntu yarasohotse wenda atangiye kubuza umutekano wa mwana niba wa mwana yabujijwe umutekano niba wa mwana batangiye kumushyiraho iterabwoba ni byiza ko nabyo abimenyesha ubugenzacyaha nabyo kuko iyo atangiye kubuza umwana umutekano koko wenda yafunguwe nabyo bimubyarira ibindi byaha nabyo kandi amategeko ashobora kumukurikirana we icyo wenda ndacyumvise ariko nkibaza ni ibiki bitera ihohoterwa rikorerwa abana bituma umwana yahohoterwa ibintu bishobora gutuma byashyira ubuzima bwe mu kaga n'ibihe murakoze ibintu
bikunze ahanini gutuma abana bahohoterwa iyo turebye abana kenshi bahohoterwa imibare myinshi y'abana dufite baza bagana ubugenzacyaha baba bahohotewe usanga ahanini ari abana navuga ko abo babana nabo akenshi baba batereranye ugasanga umwana abana n'ababyeyi ariko cyangwa se nabandi bose bamfite mushingana abana nabo ariko ntibamenya aho yirirwa ntibamenya aho agenda ntibamenya abo yirirwana nabo ntibamenya inshuti ze ubwo ahangaha tuba dushaka guhita tujya muri cya kigero cyane cy'aba bana bari hagati y'imyaka 14 na 18 14 15 16 17 yego abo n'abana usanga bakunze kugirana ubucuti n'abantu bo hanze amaraso yabo abatangiye kujya muri societe neza ashyushye n'amaraso ashyushye n'abana bageze muri adolescence usanga rero ari abana bakunze kugira ubucuti n'abantu bo hanze kandi akenshi abo bantu bo hanze bagirana nabo ubucuti hari igihe koko usanga baprofita nabo bakabahohotera abayizanye ni byiza rero ko ababyeyi tukiraho ngaho ababyeyi bamenya inshuti z'abana babo bamenya aho abana babo bagenda cyane cyane abo bana b'abakobwa bageze mu gihe cy'ubwangavu cyangwa abahungu bageze mu gihe cy'ubugimbi ni byiza ko ababyeyi babo babakurikirana bakamenya aho bagenda bakamenya inshuti ababyeyi bakamenya ko bagomba kubaganiriza ababyeyi ni byiza ko navuga ko babaho bumva ko abana bagomba kubagirira icyizere kubagirira icyizere rero no kubagira inshuti no kubaganiriza kenshi no kumenya gahunda zabo za buri munsi no kumenya aho bagenda no kumenya mbese ibyo babamo hirya no hino aho bari hose ndetse yemwe no mu rugo ndetse yemwe no muri ayo matelefone yabo baba bafite kuko buriya haraho usanga abana nanone bahohoterwa n'abantu bamenyaniye ku mbuga nkoranyambaga aho tuba tugiye kuri za Facebook za Instagram za WhatsApp za Twitter aho hose bagenda bamenyana n'abantu rimwe na rimwe ugasanga umuntu yamushatseho ubucuti undi arabumwemereye izo mpano zigakurikiraho igihe kikazagera akamusaba ko bazahura umwana akabimwemerera ntuzamenya ahantu yahohotewe ibyo rero byaba ari nka bimwe mu byaba bitera b'abana guhura n'amahohoterwa ndetse tukiri no kuri abo bana usanga ari n'abana nibyo bagira irari ry'ibintu yamenyanye n'umuntu yamushutse yamubwiye ko azamuha amafaranga yamubwijeje ibitangaza yamwijeje ko azamuha akazi azamuha telefone nziza azamugurira isakoshi nziza azamugurira urukweto rwiza urumva rero icyo kintu cyo kugira irari ni byiza ko aba bana bari kutwumva nabo bari muri icyo kigero bumva yuko rwose abo bantu bakwiriye kubitondera bumva ko abo bantu babashakaho ubucuti babizeza ibitangaza hakwiriye kubaho ubushishozi bwinshi kandi ndetse rimwe na rimwe bakagisha n'inama ababyeyi babo n'abandi bose bakuru babana nabo yego ibyo ni ibyo ushobora kuba bituma abana hari n'ibindi byinshi dushobora no kuvuga no ku ruhande rw'ababyeyi nanone ku rundi ruhande hari ababyeyi usanga bahora mu makimbirane buriya twabivuzeho tugitangira abo rero ni na benshi cyane iyo ababyeyi bahora mu makimbirane usanga umwanya munini bawufatira ibyo bibazo byabo bahoramo ayo makimbirane bahoramo izo ntonganya bahoramo ugasanga kubera ibyo bahoramo abana babo barabibagiwe ntabwo bagifata umwanya wo gutekereza ku bana babo wo kubitaho babaye bize hari abana nanone bishora mu biyobyabwenge bishora se mu businzi ibyo nabyo bahuriramo n'ibibazo byinshi byo guhohoterwa yego kuko nk'ubu ngubu byo ababyeyi bafite inshingano zikomeye abana bari mu rugo amashuri ntaratangira yewe nta nubwo tuzi n'igihe azatangirira wa mwana n'urundi rugeze muri ya myaka ishyushye 17, 18, 19 biragora ibingibi bahura nabyo bibageraho izihe ngaruka niba umwana yishoye mu biyobyabwenge nimba umwana mu rugo atabona ibyo ashaka akaba afite umuntu umuha ibyo bintu ingaruka bahura nazo ni izihe muri bino bintu byo kuba n'ubundi bagira gute bari bonyine basa n'aho batereranywe n'ababyeyi murakoze
aba bana bahohoterwa muri ubwo buryo butandukanye twagiye tuvuga bibagiraho ingaruka nyinshi yego hari igihe usanga agenda gahohoterwa kaba yatuvuge yarasambanyijwe se bikamuviramo uburwayi budakira harabo biviramo urupfu harabo biviramo gutwita izonda zimbura gihe ubwo tugarutse kuri babana babangavu yego yagiye yahuye na babantu bamushatse ubucuti bagezaho bamusambanya aratwise urumva yatwise abatwise inda y'imburagihe kandi uko gutwita iyo nda y'imburagihe nabyo ubwabyo bimugiraho ingaruka zitandukanye icyambere cyo niba ari umwana ukiri mu ishuri akenshi bahita bata amashuri ibyo kuzasubira mu ishuri bikabirago birarangiye ugasanga atangiye kugorwa n'ubuzima ugasanga atangiye kwitwa umubyeyi kandi nawe yarakiri umwana ukwiye kurerwa yego ugasanga akenshi imibereho iramugoye cyane hari nanone nabana usanga bahuye n'iryo hohoterwa bagatwita inda ndetse rimwe n'ugasanga n'ababyeyi bwabo babatereranye yego yamwirukanye mu rugo yambwiye ati akamwirukana burundu ati genda usanga umuntu waguteye inda kandi wawe ndi wamuteye inda nawe ari kwishahisha kuko ni hafi ya ntawe kandi wenda ari no kwishahisha kuko azi yuko ubugenza cyane bumenye yuko yateye inda umwana nawe buzamushaka bukabimuhanira yego cyangwa se nibyo nawe ni umuntu udashobotse akenshi rero aba bana bahura n'ibibazo bikomeye bituma ubuzima bwawe wita buhinduka bwamara guhinduka ugasanga abikuyemo kwiheba abikuyemo kumva ko abaye igicibwa mu muryango ugasanga ubuzima bwe mu by'ukuri burasa nkaho bwahagaze ugasanga n'abana bari kwibaza cyane barihebye baribaza uko imbere yabo hameze ugasanga mbese aba bana mu by'ukuri nta buzima bwiza bagifite nta buzima bwiza babafite ubuze ubuzima bwiza rero tuma nibuka tumaze iminsi tubona abana bo ku muhanda benshi bari abana iyo bafashe ukaganira nabo urabizi ni 12 12 ni myinshi ni 10, 8, 7 iyo uganiriye nabo barakubwira ati nahunze ibibazo byo mu rugo mama yakubitaga papa mama yari umusinzi papa yari umusinzi nta babyeyi mfite abenshi bujya nagara bya Kigali n'abana bagiye baturuka mu nkengero z'umujyi wa Kigali cyangwa se n'umuntu arazakusha gusa umwana avuye nk'igikongo ibibazo wanageze Kigali bikakuyobera mwebwe iyo murimo murarebera nyine uburenganzira bw'umwana no kuba mwasubiza abana mu miryango kuko ndabizi nabyo murabikora nicyo kiri gutuma bano bana biyongera mu muhanda ntabwo bano bana ari imfubyi ngo uvuge ngo nta babyeyi bafite benshi bafite imiryango yabo ifite ikibazo ariko ubu bwiyongere bwabo musanga mwebwe akenshi buturuka he kuko benshi ntabwo bavugisha n'ukuri cyane ko njye ntacyo mbona mutware bamuhaye icyo giceri nkamubaza ni se iwanyu ni hehe akambwira ati ni hano hirya ariko ugenda uganira nabo usanga bariyongera kandi bakiyongera ubona yuko hari ikintu bari guhunga mu miryango yabo murakoze nibyo twakomeje kuvuga aba bana baza bakaza mu muhanda iyo bakurikiranye abenshi ko usanga bafite abafite ababyeyi usanga bafite imiryango bakomokamo ariko abo babyeyi nyine ni ababyeyi batita ku bana ni ababyeyi koko usanga byarakomotse kuri ya makimbirane ahora mu rugo ababyeyi bahora mu makimbirane ntago batekereza ku bana ntago babitaho ntibabagaburira ntibabamenyera mbese ibigomba kubabeshaho mu buzima bwa buri munsi aho rero niho wa mwana areba akava mu rugo kandi ugasanga koko niba avuye no mu rugo umubyeyi ntacyo bimubwiye umwana aragiye aje Nyabugogo abaye mayibobo umubyeyi araho ntanakurikiranye ntashakishije ntagize ate urumva rero akenshi bariya bana ibibazo bafite bikomoka ku babyeyi batabitaho babatereranye ni nayo mpamvu iyo bariya bana tubafashe hakaba igikorwa cyo kubasubiza mu miryango abo babyeyi ikintu cya mbere dukora ni ukubigisha ndetse ubyanze nawe arabihanirwa kuko iyo tugarutse ku mategeko twabonye icyaha cyo kutita ku nshingano za kibyeyi no gutererana abana uriya mubyeyi ubona ko rwose umwana ntacyo amubwiye arahari n'umubyeyi we afite inshingano za kibyeyi zo kumurera zo kumwitaho zo kumuha uburere buzima ariko yarabyihoreye nta kintu bimubwiye uwo rero nawe tumukurikiranaho cyaha cyo kutubahiriza inshingano za kibyeyi no kutita kuwo ushinzwe kurindira ubuzima
ibyaha byo kubakurikirana aho bari ababyeyi birahari. Okay. Icyo rero numva gitanga icyizere aha kiba gisigaye no gukurikirana bari abana bakamenya imiryango bakomokamo. Ese mu gihe rero umwana ahuye n'iki kibazo nizinze ngo yakwitabaza? Murakoze, umwana nawe wahuye n'icyo kibazo cyangwa se nundi wese ubona ko hari umwana runaka uri guhohoterwa hariya, ubona ko hari umwana wenda ushaka kumunyuraho nawe ku nzira ukabona umwana yahohotewe yakubiswe, ukabona se hari abantu bari kubwira ati nyamara hariya hari umwana wasambanyijwe, hariya hari umwana se bihereranye bari guha ibiyobyabwenge. Ni byiza ko umuntu wese yakwitabaza urwego rw'ubugenzacyaha. Tugira nimero ya 116. Yego. Ni nimero umuntu ashobora guhamagaraho agatabaza RIB. Yego. Ku bijyanye n'ihohoterwa rikorerwa abana. Mm-hmm. Ni nimero kandi nanone hari indi nimero nanone. Inimero ya 3329 ni nimero nanone igihe cyose umuntu abonye umwana ashobora kumutabariza ahamagara kuri Isange One Stop Center. Okay. Hari n'16 yo guhamagara kuri RIB muri rusange. Iyo ngiyo nayo uyihamagaye ukababwira yuko umwana ari guhohoterwa rwose ubutabazi burahari kandi barabutanga. RIB ihita ikora ibishoboka ku buryo igera kuri wa mwana akaba yamuha. Dufatanya n'inzego nyinshi, dufatanya n'inzego zibanze, muzi ko mu midugudu hari bariya abantu bose bashinzwe kureberera niba nta hohoterwa rikorerwa abana rihari. Inshuti z'umuryango. Yego, inshuti z'umuryango. Bariya bashinzwe umugoro w'ababyeyi. Yego. Abayobozi mu nzego zibanze, umudugudu, bariya bose dukorana nabo ku buryo rwose ikibazo cyose cyaba cyabaye kijyanye no guhohotera umwana tukijyamo mu buryo bwihuse. Tugana ku musozo rero, se ingamba zafatwa ni izihe kugira ngo iri hohoterwa rikorerwa abana habe mu ngo hanze y'umungu kugira ngo ribe ryagira gute ribe ryagabanuka kuko gushira ntabwo ari kano kanya, ariko byibuze uvuge ati hari aga percentage tugabanyijeho, ingamba zafatwa buriya ni izihe? Murakoze cyane, ingamba zirahari zafashwe. RIB nk'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha bwashyizeho ingamba nyinshi ku buryo rwose ibyaha by'ihohoterwa rikorerwa abana birakurikiranwa. Icya mbere cyo ni uko hashyizweho urwego, ishami rishinzwe gukurikirana ibi byaha by'ihohoterwa rikorerwa abana byihariye. Iryo shami rirahari. Yego. Hashyizweho kandi na Isange One Stop Center. Yego. Ni ya serivisi twigeze kuyikomozaho kare. Iriya serivisi dusanga ku bitaro byose byo mu turere two mu Rwanda. Iyo serivisi irahari. Iyo serivisi ibereyeho gutanga ubutabazi bw'ibanze, ubutabazi bwihuse kugira ngo wa mwana wahohotewe atabarwe vuba. Yego. Hari uburyo bwo kumurinda kuba yakwandura ziriya ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Yemwe hari no kuba iyo yahageze byihuse, hari nanone ku buryo uburyo bwo kuba bamuha imiti imurinda gusama yanda. Yego. Ni mu gihe yavugiye ibintu ariko hakiri kare. Igihe yabivuze hakiri kare, nibyo twigeze kuvuga yuko bagomba kugerageza ku buryo mu masaha 72 umwana agomba kuba yagejwe kuri Isange One Stop Center, kandi ubwo Isange mu gihe imuha umuganga umukurikirana, ndetse ibyo bintu rwose bikazafasha muri dosiye, bikazafasha kugira ngo wa mwana ahabwe ubutabera. Si ibyo gusa kandi RIB ikora, nuko wenda muri iki gihe turi muri COVID, ariko mu bihe bisanzwe bitari ibi bya COVID-19 habaho ubukangurambaga igihe kinini. Habaho ubukangurambaga hirya no hino mu mashuri, ku masoko, ku mihanda. Habaho ubukangurambaga kuri za radio na televiziyo kugira ngo abantu bamenye ko iki cyaha cyo guhohotera umwana ari icyaha gihanwa n'amategeko, kugira ngo abantu bacyumve, bakimenye kandi bakirinde. Yego. Kandi navuze nanone n'iriya mirongo ihamagarwa ihamagarwa kugira ngo habeho gutabariza umwana wahohotewe. Buriya nayo ni imwe mu ngamba RIB yashyizeho. Mu butumwa nakiri rero ati niyo mugabo w'inyamagabe ati buriya natwe urubyiruko natwe tubigiramo uruhare tukabihisha, ati ntabwo ari ikintu cyiza. Uyu ati mwaramutse, nitwa Fabrice.
Kwa Fabrice ndu musore w'imyaka 20 ndi Musanze ariko wabuze umuranga yize mwanyina. Okay, message nagari yacu turiha abo mu makuru uyati mwaramutse ataba abantu bakora ihohoterwa kubana bakwiye gufungwa bagahanwa. Ndashaka rero iyi minota yanatuyana dufashe tugenere ubutumwa cyangwa se icyo nubundi twakora kugira ngo ibi bintu bibashe kuba byacika burundu. Uramaze kutubwira rero icyo dukora icyo dusabwa cyangwa se ingamba ariko hari n'icyo none dusabwa gukora kugira ngo bicike ndetse tunasoza ikiganiro. Murakoze cyane. Icyo dusabwa gukora nuko buri wese uri kutwumva nuko buri wese yumva ko icyaha cyo guhohotera umwana ni cyaha kibi, ni cyaha kimugiraho ingaruka zikomeye ku buzima bwe. Niyo mpamvu mu byukuri kugira ngo irihohoterwa ricike nuko buri wese agomba kubigira ibye. Buri wese akumva ko bimureba, buri wese akumva ko igihe cyose abona ko hari ihohoterwa ryabayeho cyangwa se rigiye kubaho mu buryo bwo gukumira agomba kubimenyesha inzego zibishinzwe mu buryo bwihuse. Ibyo twita ko ari ugutanga amakuru ku gihe. Ni byiza rero kandi nanone kudatererana uwahohotewe, kutamutererana nuko kumuha ubutabazi bw'ibanze, nuko kumuba hafi, nuko kutumva ko abaye igicibwa mu muryango ahubwo ko agomba gufashwa kugira ngo yumve ko nawe ubuzima bwe bugomba gukomeza. Okay, nyimera rero ngushimire cyane ndetse nanashimire namwe twabanye mu kiganiro kuva cyatangira ku isaha ya saa moya kugera kuri ubu ngubu hafi saa 2:05. Ikiganiro rero twatuma turarebera hamwe ihohoterwa rikorerwa abana ariko nanone rikorerwa mu ngo. Twumvisha amoko y'ihohotera, twabonye uburyo twaryirinda, twabonye abarikora, twamenye umwanya n'iki, twamenye rero n'uburyo twakwirinda ibi ngibi byose ndetse n'ingamba. Ariko ibi cyane cyane birareba ababyeyi ndetse natwe muri rusange. Reka rero ngushimire cyane, wakoze cyane ku bumenyi rwose utwunguye ndetse n'abadukurikiye nubwo mutagize tabuze cyane ariko ndabizi icy'ingenzi cyo muba mwabashije kubyumva. Ariko rero mbashimire nanababwira yuko ibiganiro bya BTN TV bikomeza. Twebwe rero ikiganiro Morning Live naho ku munsi w'ejo. Ciao ciao.